byatumye nkunda kuba njyenyine. Iki ni igitabo kiri nyuma y'icyenda na kane. Ntabwo kivuga gitinda cyane ku byabaye muri Jenoside yakorewe Abatutsi birimo, ariko ntikivuga muri ayo mezi atatu. Ni inkuru y'urukundo hagati y'umwana wari urokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, bamaze kumwicira papa we n'abavandimwe be, ajya kuba kwa se wabo. Se wabo wari umusirikare mukuru, ageze kwa se wabo akundana n'abandi twitaga bakadogo. Ni igitabo ubonamo abananirwa bakankura umugi, abageraho bakajya mu madini. Sivyo ko kujya mu madini ari bibi, ariko akajyayo kugira ngo ashakire y'ibisubizo, akabibona se ntabibone. Nicyo nashaka kwibandaho, ariko cyane cyane nibanda ku bari bakiri bato. Ko nibaza kwenda ko nk'abakuru nubwo byari bibaremereye, bari bazi wenda amateka, ibibaye n'ibihe, cyangwa se afite n'ahageze mu buzima, iby'ingenzi yarabikoze. Ariko umuntu w'imyaka 15 aracyashaka gukina, aracyashaka gukundana. Nge hari byinshi mpuriyeho na Karabo. Byinshi mpuriyeho na Karabo nuko nanje muri 94 narifite imyaka 15. Ikindi muriho na Karabo nuko nanjye data yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ugo akereka mbasuhuze, reka mbifurize kugubwa neza aho muri hose. Epi hano rero imbere yanjye hari umumama tugiye kuganira n'umwanditsi w'ibitabo, akaba afite igitabo gishya yise Imitima Y'Abacu, yitwa Happy Umwagarwa. Umwagarwa narimbisonye mu rundi rurimi. Epi hapo meze gute? Turaho, tumeze neza. Izina banza narindivuze nabi, twibwirire nayayi. Nitwa Tumta Happy Umwagarwa, ku gitabo nkoresha a domo Happy Umwagarwa. Umwagarwa ni nko kuvuga, dusobanure rero. Umwagarwa ubundi ni izina rituruka mu rurimi rw'Ikigande. Mu Kigande ni Umwagarwa, bivuga ko ubwo ijya kwandikwa ritangijwe na O, hanyuma naho rihera rikaba rifite L aho kuba R. Noneho rero kubera ko mu Kinyarwanda tutagira L na W, tutanagira O itangira, baryanditse nk'irinyarwanda. Mu Kinyarwanda rero rivuga umukundwa. Ubwo rero abari bumvishe mbisoma nabi, mwihangane, murumva ko atari Ikinyarwanda. Hapi ndabona igitabo hano hafi yanjye, reka duhite twanzika. Igitabo gifite page hafi 400, 300, mirongo hafi 80. Ni igitabo cya kangahe wanditse? Igitabo ni cya kabiri gisohotse. Imitima Y'Abacu umuntu abirebye avuga ngo ni cya gatatu, ariko ubundi ni cya kabiri, kuko inkuru irimo ni nayo iri mu kindi kitwa Hearts Among Yourselves. Ariko nkaba nananditse n'ikindi kitwa Drums of Success. Ntabwo uyu munsi ndakitwaje, icyo cyasohotse muri 2015. Hearts Among Yourselves yari yabanje gusohoka muri 2018. Imitima Y'Abacu isohoka 2019. Wari wabanje kugisohora mu Cyongereza? Cyabanje gusohoka mu Cyongereza. Ubungubu byarongeye birasohoka kubera nahinduye publisher ubishyira hanze. Byombi birasohoka muri 2020, ariko ni ya nkuru n'ubundi yari irimo. Kubera naherukaga hano mu Rwanda muri 2018 mu kwa karindwi, gisohoka mu kwa cumi. Ubu ngarutse hashize imyaka ibiri, ntarabonye umwanya wo kugira ngo tukiganire. Ureka mpite nkomerezaho mbere yuko twanzika mu gitabo. Hari akantu uvuze ntasimbuka, uti mperuka no mu 2018. Ubusanzwe utuye he? Epi wahagiye ryari? Ntuye mu gihugu cya Afurika kitari kure y'u Rwanda, muri Gabon. Ntabwo navuga ko mpatuye, ntuye mu Rwanda niko navuga. Kuko aho handi mpari kubera kandi kazi nkora mwe mu miryango mpuzamahanga. Ntemerewe kuvuga kuko ibya nyikorera bidahuye n'igitabo. Mfite akandi kazi kampa umushahara wa buri kwezi. Aho kazi niho gatuma ndi muri Gabon, muri Libreville niho mba. Ubundi ntuye mu Rwanda.
ibintu byo kwandika igitabo rero cyo kwandika ibitabo ni kariyeri yawe ni ibintu watangiye gute byaje gute muri wowe reka mpere aho kumumize natangiye kwandika ntatekereza kuzandika ibitabo cyangwa se natekereza kuzandika ibyo nzasangira n'abandi hari ibihe naciyemo byatumye nkunda kuba njyenyine muri uko kuba njyenyine ibindimo nkabisohora nandika kenshi nandikaga imivugo ku buryo bwanjye itari y'abahanga cyane ubundi nkandika n'ibitekerezo byanjye nyuma rero nza kurigeze gukorana n'abandi bantu aho nasengeraga twadukora udukuru dutoya nza kubona ko inkuru zifasha umuntu kugaragaza ibitekerezo cyangwa se kugaragaza uko sosiyete turimo iteye ufite abantu basa nkaho bakina byandi twita ikinamico baba ndukoresheje mu nkuru yawe bagakina uko sosiyete turimo iteye noneho rero ubisomye akaba yagira icyo akuramo Drums of Success nanditse muri 2015 iyo ntabwo ari inkuru yari gitabo kijyanye n'ibyo nize bijyanye no kufasha gucunga abakozi gufasha abantu ku ndashandaga kuvanga izindi ndimi ku managing careers zabo gukora imirimo ibagirira akamaro noneho rero nandika Drums of Success ivuga uko umuntu yakoresha ubuhanga bwe bwo guhanga akagera kubyiza mu buzima bwe maze kucyandika kuko nashyizemo inkuru hagati zabona agiye nganiriza mu kazi nkora kandi nshyiramo n'inkuru z'umuryango wanjye mfite musaza wanjye w'umwe ushushanya mvuga uko yiteje imbere mfite mama wanjye wakoraga ibintu by'indabyo mvuga uko yiteje imbere noneho abantu twaganiraga mvuga kuri icyo gitabo nkasanga ahubwo aho gutinda kuri ibyo bindi nigishije batinze ku nkuru nagiye nshyira mu gitabo byo bita za anecdote noneho mbona ko inkuru ishobora no gutanga ubutumwa kurushaho nibwo natangiye rero kwandika inkuru nandika ibitabo ako nandika n'inkuru ngufi mari inkuru ngufi zimaze kugera kuri website yanjye zigera mu 10 kuri YouTube nazishyize muri audio twomfiteho ebyiri mu Kinyarwanda no mu Cyongereza hari iyo nashyizeho ibikomere nyuma y'akaga n'indi nise intwari yakoze ibara ziri kuri YouTube yanjye kuri YouTube yawe reka ntitwibande ku izo nkuru cyangwa se ku izo nkuru ngufiya ahubwo twibande ku iki gitabo imitima y'abacu nkibone no titre nkabona titre yacyo nkabona ifoto iriho byatumye nibaza niki washakaga kuvuga icyo nashakaga kugaragaza mu gitabo nkuko titre ibivuga ni imitima abacu mvuga n'abanyarwanda abanyarwanda muri rusange iki ni igitabo kiri nyuma y'94 ntabwo kivuga gitinda cyane ku byabaye muri genocide yakorewe abatutsi birimo ariko ntikivuga muri ayo mezi atatu ariko noneho abantu bararukotse nyuma yaho na bya bikomere cyane cyane aburubyiruko babaho bate ni inkuru y'urukundo hagati y'umwana wari urokotse genocide yakorewe abatutsi bamaze kumwicira papa we n'abavandimwe be ajya kuba kwa se wabo se wabo wari umusirikare mukuru ageze kwa se wabo akundana n'abandi twitaga bakadogo uwo mwana yitwaga karabo akundana na shema shema wo mukadogo nawe nifubye ababyeyi be n'abavandimwe bishwe muri genocide yakorewe abatutsi urumva ni imfubye ebyiri zihuye zikundanye icyo gihe ese byarashobokaga ko urwo rubyiruko rwongera rukibona rukaba abana muri ibyo bibazo bigenda bite karaba afite ikibazo kindi cy'uko ataza aho nyina aherereye kandi akaba adashaka kubwira shema impamvu ko nyina kiriho hari impamvu igaragara mu gitabo ntabwo yari azi ko nyina yapfuye cyangwa se ariho oya nyina yabasize
agiye kwa musaza we ku itariki zirindwi z'ukwa kane asiga karabona se n'abarumuna be agiye kubwira musaza we ngo azakize umuryango we kuko yumva ko musaza we ashobora kuza kubakiza nyina agiye arahera karabo rero yarukutse ataza makuru ya nyina yagiye kuba kwa se wabo wari wabaga Uganda wari warayigi gisirikare waratahutse se wabo Kamanzi akundana na Shema aganiriye na Shema yumva bitari ngombwa kumubwira ko ataza makuru ya nyina abeshya Shema ko nyina yicanywe na se ubwo rero turakurikira ubuzima bwa karabo na Shema ariko harimo n'abandi bantu harimo devota wafashwe ku ngufu mu gihe cya Jenoside yakora abatutsi ari we wanakuye karabo mu mirambo na musaza we muhire harimo indi miryango yabacitse ku icumu igaragaza bya bindi cyane cyane abatoya barwanaga nabyo kwisobanukirwa kwimenya kongera kugira icyizere ariko n'uno kugira kugira ubuzima ni igitabo ubonamo abananirwa bakankura umugi abageraho bakajya mu madini sivyo ko kujya mu madini ari bibi ariko akajya yo kugira ngo ashakire y'ibisubizo akabibona se ntabibone ni cyo nashaka kwibandaho ariko cyane cyane nibanda kubari bakiri bato ko nibaza kwenda ko nk'abakuru nubwo byari bibaremereye bari bazi wenda amateka ibibaye nibihe cyangwa se afite nahageze mu buzima iby'ingenzi yarabikoze ariko umuntu w'imyaka 15 aracyashaka kukina aracyashaka gukundana azagira igihe ashaka umugabo sarashaka uwuhe se uwo mugabo azamwemera cyangwa se ndashaka umugore umugore azamwemera nibyo nkuru mu ncamake ngira ngo irumvikana ikibazo cy'amatsiko ngize ndaza kukikubaza mu kanya reka nongere nanzike ku iki gitabo ukigifungura page navuga ko ari ya gata urupapuro rwa kabiri uhita ubona ko ari igitabo gituye vivence vivence ka ukashyiraho na kadomo nyuma nigeze kunyuzamo amaso hari page nanyujemo amaso nza kubona ko vivence ari umugabo wawe aho si we na Vivence mwivuga mu iki gitabo hariho benshi babitekereje gutyo ariko ntabwo ari byo ntabwo ari byo nge hari byinshi mpuriyeho na karabo byinshi mpuriyeho na karabo nuko nanje muri 94 nari mfite imyaka 15 ikindi mpuriyeho na karabo nuko nanje data yishwe muri Jenoside yakorewe abatutsi ariko ngira ngo nibyo byonyine ngewe mama nge twari turi kumwe twari turi kumwe aho twari twihishe turangizanya na Jenoside tubana mu buzima bwa nyuma yaho byari ngombwa rero ko ntekereza umwana wanganaga nanjye iyaza kuba atari kumwe na nyina we byagenda bite za nama nabonye kagahinda nari mfite mama yagerageje kumfashamo uwo mwana we byari kugenda bite aho rero ntituhahuze iyo bigeze aho ngaho ibikurikiraho ntabwo duhuza ariko nanjye nk'umuntu wari mutoye nanjye nagize nifuzaga gukundwa nifuzaga gukunda harabo icyo kizere kitari kiri muri societe narakibonye umuntu akwibazaho wahehe kuki witwa gutya kuki usa gutya kuki ugira gutya hari ibyo bintu nanjye byambayeho ku buryo nandika nasaga nkaho iyo si y'urwo rubyiruko gwa nyuma ya Jenoside yakorewe abatutsi nyizi none ikindi duhuriyeho nuko wacu ni Nyamirambo cyakora twebwe navukiye ngiye kuri 40 karabo we yavukiye mu Biryogo urumva nanone nandikaga ahantu nige hirya gatoya ariko hari byinshi tudahuriyeho cyane cyane iryo pfundo ryo kumenya ngo ese ko yabeshye Shema ko nyina nawe yapfuye ariko Vivence na Shema byo ubanza mu bihuri oya bo ntanaho noneho bo ntanaho bahuriye na gato bo ntaho bahuriye Vivence na Shema ntaho bahuriye bihise bisubiza urupapuro rwa mbere ngifungura igitabo bavuga ko ari inkuru y'igitekerezo ntago ari inkuru mpamo ni igitekerezo ntabwo ari inkuru mpamo ubwo ishingiye
ku mateka yabayeho. Biramfashije rero kumenya exactly ntago ari inkuru mpamo ntago ari ubuhamya bw'umuntu ahubwo ni igitekerezo. Kandi koko kubera ko gishingiye ku mateka wanabayemo biroroshye ko kiza ahubwo bitumye nibaza rwa rukundo rwa Shema rwa rukundo rwa Karabo na Shema yes rwabayeho kwa Fande babikomeye kugira ngo akadogo adating umwana wa Fande reka nuvuge hari ijambo ry'ikinyarwanda dukunda gukoresha rifatwe kimwe babigoye kugira ngo kadogo akundane n'umwana wa Fande bikunde mu gitabo cyawe umuntu uri bugisome urwo rukundo rwaje gukunda rwaje gushoboka ese noneho iherezo ryarwo ryabayiri iherezo ryarwo niba rwanashobotse bazabibona basoma igitabo ariko nzi abavandimwe benshi nzi abantu benshi nyuma ya genocide bagiye kuba kwa bafande kandi noneho ya urubyiruko uyu mwana w'imyaka 15 n'undi muto yaho ngaho umubyeyi burya ntamenya ko bahura ariko kimwe bazasoma mu gitabo nyine nuko mu ngorane bagize ari nuko na Fande atemeye urwo rukundo hagati yabo ndetse bikagira ingaruka zikomeye kuri Kadogo aca mu buzima bukomeye ararakena agera hakankurumogi Karabo we isarwa se wabaramufasha cyane ariko Shema aca mu bibazo bikomeye cyane ibyo bibazo rero bigendana none bimutanya na Karabo kurushaho ariko urukundo ruguma narwo rubakurura ni ikibazo rusange wenda wewe warufite imyaka 15 n'abandi banyarwanda benshi bari bafite iyo myaka cyakuzamura gato bari bakiri urubyiruko kiriya gihe nyuma ya genocide neza no mu gitabo wenda urambwira niba ari byo wanditsemo ntago byari byoroshye ariko ikintu cya mbere kiburukundo ntago bye byoroshye ko guteretana cyase gukundana hagati y'umusore n'umukobwa byorohera urubyiruko kuri Karabo na Shema byari byoroshye cyane ko bose bari bafite ubuzima bubi bavuyemo mu gitabo cyabo byaraboroheye gukundana cyangwa bari babantu bahiranywe n'amateka n'ubuntu ngira ngo ikigorana ibintu by'urukundo ni gufata icyemezo ubwo mbikize mu rurimi rw'amahanga ndavuga commitment commitment ni igorana naho gukururana kwa kundi kwa smack hagati y'umukobwa n'umuhungu uretse na nyuma ya genocide no mu bihe bigoye nk'abantu babari bari ku rugamba abantu babaga wenda bari banageramye bavuga kuti tushobora kwicwa uko gukururana ko sinzi uko imibiri ikoze uko gukururana ko kurashoboka ikigorana rero ni ya commitment no kuri Karabo na Shema Shema ni umuhungu mwiza w'igikara wishinya yirabura mwiza rwose Karabo kandi nawe ni umukobwa mwiza uko gukururana kwaroroshye cyane cyane ko bari aho batuye hari abakadogo hari abamagari bakadogo gusa ari n'andi ma escort na Fande Karabo ariwe mukobwa uri aho ngaho Shema ari umuhungu mwiza mutoya byarihuse icyagoranye nuwo Shema gufata icyemezo cyane cyane ko Karabo we yigaga amashuri agera muri universite Shema arimo guca muri bya bibazo nakubwiye yaje gutoroka Fande baramwirukanya ahubwo muramvugisha inkuru ndagira ngo mvumbye abantu ku iyi nkuru kuko ni inkuru iryoshye reka tubavumbyeho baramwirukanye baketse yuko Kamanzi yageze ashaka umugore Birungi noneho rero aza kubona rimwe karabasohotse mu cyumba cya Shema aceka yuko hari ibyo bakoze abibwiye Fande rero Fande yirukana Shema umugore yabibwiye Fande Fande yirukana Shema nuko Shema yagiye gutangira bya bibazo byose yava mu gisirikare arateseka communication yakomeje kubaho cyase kuvugana hagati ya Karabo na Shema byakomeje kubaho mu gitabo cyabo babanje kuburana aza kuzamubona imisatsi yaracura ntabwo yacuramye yarabaye umwanda yarafatanye ndaheruka igisokozo ishati yarabaye umwanda aba hantu mu cyahafi ararana n'umuhungu w'inshuti ye umuzamu
ariko ubundi yirirwa mu mujyi Kigali ari nka street boy. Karabu ubuzima bwaraciyemo. Karabu we se wabo yamubereye imfura cyane aramurera. Ariko hari ikindi wenda nagumye nti nta ntavugaho cyane kugira ngo bazagisange mu gitabo. Nakubwiye ko Karabo nyina Karabo atazaho ari. Karabo ntazaho nyina ari. Hari musaza wa nyina urumva harimo kuba musaza wa nyina agiye gushaka. Oya hari musaza wa nyina ntabwo yagiye kumushaka. Oya ntabwo ari wa wundi nyina yagiye kureba. Ni wundi musaza wa nyina. Wa nyina yagiye kureba na nyina Karabo ntaza makuru yabo. Hari musaza wa nyina wigaga mu Burusiya mu gihe genocide yakorewe abatutsi yabaga. Aza kugaruka rero. Byumvikana ko dukurikije amateka y'Abanyarwanda umuryango wa nyina wa Karabo n'umuryango wa se wa Karabo ntabwo bahuje amateka. Noneho rero umusaza wa nyina aje arakirwa neza abona n'umwanya muri guverinoma yabanje kuba uwo bita umunyamabanga uhoraho aza kuba ministre. Umusaza wa nyina wa Karabo rero urumva ni umuntu ukomeye. Afite se wabo umukoloneli wavuye Uganda ufite amateka yuko yiciwe se muri 1963 kicirwa muva ndimwe n'abandi bantu benshi muri genocide yakorewe abatutsi akagirana na musaza wa nyina uje akaba ministre. Ikindi kibazo cyari kiriho nuko abo bombi bari bafite ibikomere cyangwa se bafite imyumvire ya batewe nayo mateka. Karabo rero akarwana no kugira ngo yisange muri famiye zose wenda kumva hose ntiyumvwa cyane kandi byo nadashobora kubiganira na Shema kuko na Shema yamwihaye yamweretse uruhande rumwe gusa atamweretse urundi ruhande. Umusaza wa nyina ntamubwira amakuru ya nyina cyangwa se nta iyo bitangira ubona ko nawe atayafite. Umusaza wa nyina agaragara neza kuri televiziyo akavuga ibintu byiza kuri televiziyo ariko Karabo yajya kumusura akavuga ibintu bitari byiza. Se wabo nawe ni umunyarwanda mwiza ubana n'abantu neza ariko ntashaka ko Karabo avuga izina nyina cyangwa se bene wabo na nyina mu rugo rwe. Urumva icyo ni ikindi kibazo nacyo kigoye mu gitabo. Hanyuma rero ni igitabo navuga ngo ni page 380 zikabakaba nkuko natangiye mbivuga kirangira karababonye mama we ibyo nibyo bakwiye gusoma bakare izi page zose umuntu uri buzisome kuko inkuru tuyiciyemo mu ncamake byibuze ziri burangire Karabo abonye mama we. Ntabwo mbizi niba zamubona ntabwo ndi ubivuge ariko igitabo kigaragaza yamubona atamubona ikigamijwe no kugaragaza izo ngorane z'uwo mwana wisanze mu miryango ibiri idahuje itumvikana. Sinacyo ntindaho cyane ari muri iyo miryango ibiri idahuje amateka ariko imiryango sinayo ntindaho. We yiyakira ate ese yakirwa kuko nkumva nka Shema wenda Shema nta nubwo yari kugira ikibazo ku nyina wa Karabo atapfanye na se ariko Karabo yarabimuhishe. Sinumva ngo Karabo we yiyakira ate nyuma y'ayo mateka nyina ntazahari ise bamwishe abavandimwe be asigaye wenyine yiyakira ate. None iyo afite abo bantu bakuru mu muryango ari se wabo ari nyirarume yabasanga agasanga ntibamwumva biramugora kandi none akaba afite Shema adashobora kubibwira cyakora abonamo n'izindi nshuti hari indi nshuti yitwa Sugira bashobora kuganira ariko ntashaka kubwira wa wundi akunda cyane wundi bakundana ntashaka kumubwira ukuri kose. Igitabo kirangira rero Shema na Karabo bataraba. Ntabwo mbizi ntabwo mbifunga. Ni byiza ko muri buze gusoma igitabo mukabona inkuru yose murumva mu ncamake nuko ngo kwiteye. By the way abahanga mu kwandika ibitabo rero bavuga yuko iyo mugiye gufata topic iyo mugiye gufata ikintu runaka muri bwandikeho haba hari ikibazo muje gukemura. Cyari ikihe kibazo? Ikibazo cya mbere nari nje hari nubwo batari ikibazo tuje gukemura
hari kuba wakore wabana indorerwamo noneho indorerwamo yamaze kuyirebamo bakibona niho ashobora gufata ibyemezo niba umuntu ari bukarabe niba hari ahantu ari buhanagura akantu ariko uwo babahaye indorerwamo ngiye kibazo nyamukuru nari mfite no kuvuga ngo ese iyo societe kuko nta ibintu byabaye mu Rwanda ni ishyano rikomeye pe kubona abaturanyi babyuka bakica abandi kubona mu miryango umuntu ashobora kwicirwa na nyirarume ashobora kwicirwa n'umugabo wa nyirasenge ni ikintu gikomeye kiremereye abo bantu rero kumva ko bashobora kongera kubana muri societe imwe bakongera bakavomera ku mugezi umwe bakongera bakajya ku isoko rimwe uyo tubibayemo gutyo tubona hari byarakunze kandi koko byarakunze ariko umuntu yibaza byari bimeze bite byakunze bite ukashaka kugira ngo winjire no muri bya bindi biri mu mitima y'abantu cyangwa se ibyo baganira muri salo tudashobora kubona mu muhanda niyo ndererwamo nashaka kugaragaza ikindi kintu iyo usomye kuri chapitre ya 11 chapitre ya 11 ni kuko ntabwo wabavuze ko kutumvikana ngo birangire n'usomye igitabo wenda atazi n'amateka y'u Rwanda yibaza ngo ariko se abanga barimo kuvuga na bakini bandi ni chapitre ubwo ndavuga igice cya 11 gisa nkaho cyambura imbaraga ya muri imbaraga ibintu bya moko ubwo nimvuga moko ntabwo mvuga abatutsi n'abahutuguza ndavuga ibintu byose yewe na bya bindi twita abasinga bazigaba cyangwa se kumuntu yagora akavuga ati wowe uba mubirabura ngemba mubibikara ngemba mubinzobe kubera kwigaragaza ko ari ibintu abantu babararemye mu mitwe yabo batekereje wenda ko bari abantu benda gusa bara bose nibarebare bara bose nibagufi bara bose baracyeye bara bose bimeze gutya ariko ni ibintu abantu babararemye bashobora kubirema bashingiye kuko abantu bagaragara bashobora kubirema bashingiye ku ko abantu bitwara bashobora kubirema bashingiye ku mateka y'abantu biterwa ariko n'icyo umuntu yahaye agaciro kurushaho kuko ubundi urebye buri wese afite icyo ahuriyeho n'abandi ubwo urumva rero muri yandorerwamo umuntu arebamo niyo chapitre ya 11 naho inkuru igenda imuganisha inkuru igenda iganisha ahantu bavuga ngo nk'ahandi wa muhanzi yaririmbye ngo twapfaga iki ese noneho umuhanzi wawe yakwegereye ufite bya bikomere umwakira ute wakumva nka shema ukavuga uti ukatekereza ko ntiyababajwe na Jenoside yakorewe Abatutsi kuko nta muvandimwe n'umwe agira kuri nosi ya Nyagasani nta mubyeyi nta muntu n'umwe agira ukabyumva ariko noneho wagera no ku wundi uvuga atari gusa ngiye kubera igiko atari ngiye wishe kuki umuntu ashobora kundeba bakavuga ati ibyo bizuru ukaba wavuga uti ako wenda ibyawe ntabwo bikomeye ariko yakubwira uko bimugiraho ingaruka ku buzima bwe bwa buri munsi ukaba wamwumva so nibyo ndi navuze rero mu gitabo ngo imitima y'abacu imitima y'abanyarwanda batandukanye bitabo kubera ko ntabwo ari byinshi dufite bya fiction by'ibitekerezo iyo nandika inkuru yanjye yayiguye mu gihe mateka y'umuryango wanjye baratwiciye turiho nyuma dusubiye mu mashuri turihiwe amashuri ugasanga bi nkaho bigiye umujyi ariko fiction igufasha gushyiramo inkuru zisa nkaho zidasanzwe ziri complex nubwo zihari nyinshi mu banyarwanda zinda kumera gutyo ikanagufasha no gushyiramo n'abandi bantu inshuti ya kanaka iyo ifite amateka ameze gutya umubyara we ufite amateka ameze gutyo noneho rero ugasanga babanyarwanda bafite ibikomere bitandukanye ukamenya ingaruka byabagizeho yaba n'ingaruka zo mu buzima busanzwe by'imibereho ya buri munsi ariko cyane cyane ingaruka ku mitima yabo bya bikomere kagahinda uburakari umujinya ikindi kikomeye kiri mu gitabo nuko bisa nkaho nta muntu mubi cyane urimo ntabwo mu gitabo hari ijwi wenda nk'uwo musaza we utarakunze ko agaruka ku
gutabara ntabwo muvugaho ariko si muhi jambo nta jwi ry'umujenosideri ririmo nta jwi ry'umuntu wagize nabe mu gitabo harimo abantu nkanje nawe papa wa kanaka umuntu ubana n'abana be neza ariko akaba afite igikomere akaba afite ibindi atemera umwana ukunda na nundi ariko akaba afite aho bagera akavuga ati ntusuhuze Emmy Emmy ntumusuhuze kubera impamvu zinezi ariko ari abantu nkanje nawe babaho nkuko tubaho bagera abo bakunda bagera abo banga ariko batari babi. Good. Hanyuma rero ni igitabo wabanje gusohora mu rurimi rw'Icyongereza uyu munsi wagisohoye mu rurimi rw'Ikinyarwanda kubera iki? Nabanje kugisohora mu rurimi rw'Icyongereza kubera impamvu z'uko byoroshye kubona editors mu Cyongereza. Ukeneye abantu bagusomera atari ugukosora Icyongereza gusa nubwo nacyo bagikosora n'Ikinyarwanda nacyo baragikosora ariko ari ukureba ngo ese iki gice abantu bari bucyumve uko wagiye ukurikiranye ibintu inkuru yawe ifite umujyo mwiza mu Cyongereza rero nubwo byari bikunyorohera kubona abo bahanga noneho bamaze kugicoca bagikosoye kikangarukira nka kibasubiza bakongera gukosora bakagira gute iki Cyongereza kibonetse nshyira mu Kinyarwanda bya bindi byakosowe. Ni igitabo byagufasha igihe kingana gute kucyandika? Igitabo nagitangiye kucyandika muri mu mezi ya mbere ya 2016 nkira icyasohotse muri 2018 muri 2018 hanyuma rero ni igitabo nabonye kinini gikoze ku buryo bwa gihanga reka mbivuge gutyo nibize atari zo kopi zonyine zikoze neza ufite umuntu yakibona gute yaba hard copy yaba soft copy ubundi kiboneka kuri ndavuga ko bari mu Rwanda basha kukibona kuri library Caritas niho abenshi bamaze kukigura hariho benshi bamaze kukigura ntabwo ari abenshi hariho benshi bamaze kukigura kikanaboneka kuri Arise Bookshop iri ku muhanda ugana Kimironko icyakora wenda ubwo naje mu Rwanda nshobora kuvugana n'abandi nabo nkabona abandi bakirangura bakakigura abatari mu Rwanda bajya kuri Amazon bakakibonayo bakandika imitima y'abacu cyangwa se bakandika imitima y'abacu cyangwa bakandika umwagarwa bagabona ibitabo byanjye byose. Ntago gihenze ko nabonye ni kinini kandi kikoze neza ntago gihenze kuri Amazon bakigura ku madorari 14 n'ibice 95 ariko hari ubwo Amazon bayagabanyije hano mu Rwanda rero bagishyira mu manyarwanda ntabwo kije kirenze 2020. Abahanga bo gusoma ibitabo rero nibaza ko ari cyo gihe cyo kuryoherwa epu nanjye ndi mo by the way epu noneho kugira ngo tugana no ku musozo navuga ngo wambwiye gukora kandi kazi ufite kandi kazi ufite ukora ubihuza gute n'umwanya wo kwandika igitabo ko biba bitoroshye ahari ngira ngo ya bisaba umwanya kwandika igitabo urebye ngira nk'amasaha abiri yo kwandika pani ibitabo gusa amasaha abiri yo kwandika ushobora kuba ndiho nandika umuvugo ushobora kuba ndiho nandika inkuru ngufiya ushobora kuba ndiho ndakosora ibyo nanditse ayo masaha ndayabona ariko ayo masaha niyo abandi baba bagiye ku rusengero kuvuga amasengesho hari ababa bagiye muri siporo hari baba barimo arareba televiziyo urumva nanjye nayo nkoresha ntabwo mbyite ntabwo ari ukwigomwa ndabikunda nkuko ugiye muri siporo atavuga ko yigomwe kureba televiziyo ureba televiziyo ntagavuga ko yigomwe gukora siporo ndangire rero ndiyo ndandika niyo siporo y'ubwonko bwanjye. Ibitabo bibiri bimaze kuboneka rero ufite indi proje wenda urimo urakoraho cyangwa se twitege wenda umwaka utaha nugaruka ushobora kutuzanira ikindi? Hari ikindi gitabo ndiyo ndandikaho ariko ntabwo kirarangira wenda ningaruka kizaba cyararangiye hanyuma nk'uko nabikubwiye hari ubwo mbona ko ibitabo yego ni byiza ariko nshobora no kwandika inkuru ngufi ya zandika iyo nzisomye nkazishyira muri audio ntabwo zirenze 30 minutes urumva ko n'umuntu wakwicara agasoma inkuru ngufiya bimufasha niyo mivugo ku buryo nkoresha uburyo bwinshi bwo kugira ngo ibyo nshaka kwandikaho
ngo butumwa nshaka gutanga mbutange. Hari ubwo igitabo rero kivamo na filime. Hari ubwo ujya kumva igitabo runaka, hari icyo nibuka cya Gaifeye Petit Pays mu minsi ishize bagikozemo film. Iki ngiki numvisha inkuru irimo nayo yavamo filime nziza, pourquoi pas. Nta gitekerezo ufite cyo kuba rimwe na rimwe n'ibi bitabo wajya ubikoramo film kugira ngo birusheho gusakara, inkuru zawe zirusheho gusakara? Njyewe nta buhanga mfite bwa filime ku buryo ari wabikora. Numva byanangora byinshi kuko filime isaba ibintu byinshi, isaba umwanya, ariko isaba n'ubundi buhanga, kumenya gukora casting, abantu bazaza kubikora. Hari ibintu byinshi bisaba, ni proje nini. Nshoboye kubikora nabikora, ariko burya babyizi umuntu akoze buri gize uko approche, ariko nta kibazo. Icyo nashaka kuvuga, hagize unyaprosha, ahubwo mu byo nihuguyemo kwandika nshobora gufata iyi nkuru nkayihinduramo script, namukorera script tukumvikana, wagakora filme. Ni sawa cyane. Hanyuma rero hari umuntu uri burebe iki kiganiro avuga ati happy namubona gute, wenda nshaka igitabo cye biri bungore kujya Caritas kugishaka, cyase nshaka more details zitari nzingiza aganiriye na Emmy. Ni gute umuntu yakuganiriza, ni gute abantu impande n'impande isi yose bashaka kukuganiriza, yaba amakuru y'ibitabo, yaba no kukubaza ibiciro, by the way, ari n'ubashaka kukimwihera akagisoma muri kumwe, donc ukanamusobanurira nka gutya, ukamucira mu ncamake. Umuryango wa mbere wo kungeraho ni website. Website yanjye ni happy umwagarwa akadomo.com. Yagiye kuri website yanjye, hari ibyo yasoma nanditse, ariko kandi hasi ari uburyo yambona contact, ariko ashobora noneho guhita kanda ku aho mboneka ku mbuga nkoranyambaga. Kuri Instagram ni @umwagarwa, kuri Twitter ni @happyumwagarwa, kuri Facebook nayo ni @happyumwagarwa cyangwa @a_ happy umwagarwa. Agiye kuri website yabona aho akanda hose, akangiraho, yaba kuri YouTube, yaba n'ahandi hose. So ngayo nguko rero ni happy twaganiriye uyu munsi, yagira ngo twajya ngo dusobanure iby'iki gitabo. Ni igitabo mwumvishe ko kirimo inkuru nziza, nakwifuza ko buri wese yasoma kandi akaryoherwa nayo. Muyoboke rero mugende mugisome, bigende neza. Happy, dusoza rero ubutumwa ku Banyarwanda. Njyewe ndashishikariza abantu kwandika, njya mbikora, mfite ibiganiro nkora buri wa gatandatu, uretse ikigendi mu biruhuko. Icyo kiganiro nakise andikira ahazaza. Ntekereza ko na bya bindi twavugaga byo twibazaga tuguweho n'ishyano rya Jenoside yakorewe Abatutsi, iyo abatubanjirije baza kuba baranditse ku bwinshi, bataranditse amateka gusa, ahubwo baranditse n'inkuru zabo. Ukabuzi ko hari habaye hibi, haba hibi, abantu babyitwayemo batya, byabakomerekeje gutya, babasha gukira ibyo bikomere cyangwa se ntibarabikira, byari kuba byaradufashije. Ubutumwa ntangariro ku Banyarwanda ni ukwandika. Kwandika sivuga kwandika ibitabo. Si ngombwa ko umuntu yandika igitabo kingana n'iki kinini gutya, ashobora kwandika mu gakaye ibyo abana be bazasoma, ibimubaho. Ashobora kwandika indirimbo, hari abantu bandika indirimbo zigatanga ubutumwa. Ashobora kwandika umuvugo, ashobora kwandika igitekerezo, ibyo bita essays. Hari byinshi umuntu ashobora kwandika. Ubutumwa bwa mbere ni ukwandika. Hanyuma niba hariho kwandika rero, hagomba kubaho no gusoma. Ntabwo twakwandika tudasoma. Urakoze cyane happy ku mwanya waduhaye, kandi nizere ko igitabo cy'abantu bazagikunda. Murakoze cyane, abamaze kugisoma kugeza uyu munsi baragikunze. Wakoze. Murakoze namwe.